Yo la gaze, nungi kubasuhuza, mwaramutse gute, nizere ko mumeze neza, maze iminsi naragiye kuye, natabasha kugaragara, murakaza neza kuri Pasi TV Show, kora subscribe, like and comment, maze iminsi tutabasha kuba none tuganire, ariko uyu munsi, tugiye kuganira, ninjye namwe, ngiye kubaha urutonde rw'abakobwa icumi, cyangwa abakobwa cyangwa abagore, bafite amabere meza cyane kurusha abandi ku isi. Akenshi na kenshi tuzasangamo abahanzi bagiye batandukanye cyangwa dusangemo abahanzi abanyamideli cyane nibo biganjemo. Uru rutonde rwakozwe ku buryo bugoranye cyane, aho usanga hariho abakobwa bafite amabere bayabongeresheje cyangwa batarayongeresheje. Urutonde kuri uru rutonde dusangamo abakobwa benshi cyane bagiye batandukanye cyangwa abasitari bamwe na bamwe. Ibingibi hari ibinyamakuru byo muri Leta Zunze Ubumwe cyangwa ibinyamakuru bitandukanye kuri ino si byagiye byandikaho abakobwa baba bafite amabere meza cyane kurusha abandi, kuba batanze urutonde rw'abakobwa icumi. Ikinyamakuru cyanditse harebeho icyo bita Voix Magazine cyanditse kuri bano bakobwa ku banyamideli cyangwa abakinnyi ba filimi. Hazamo n'ikintu bita Lanka Magazine nacyo cyandika ibintu byerekeranye n'imyidagaduro kurushaho. Kandi aba bakobwa bagiye bazwiho ibintu bigiye bitandukanye, kuko bagira ikibuno kinini, kuba bafite ikibuno kinini nyine mu maso heza cyangwa indi miterere runaka itandukanye, kuba bagira amaso meza, isura ryiza, iminwa, intoki nziza n'ikirenge, ku buryo ushobora kumwumva kuko washaka kujya gukora. Abakobwa bagiye bafite ibice byo ku bintu byabo bigiye bitandukanye. Ni abagabo ngiye kubwira, ni abakobwa icumi beza kurusha abandi kuri iyi si, bafite amabere meza kurusha abandi. Ku mwanya wa mbere turasanga umukobwa bita Rihanna. Gusa ku mwanya wa mbere abakobwa bafite amabere meza ni umukobwa ukomoka mu bihugu bya Barbados muri Afurika, akaba ari umukobwa uza ku mwanya wa mbere cyangwa umuherwe kazi uza ku mwanya wa mbere mu bakobwa bafite amabere manini. Uyu akaba ari umuhanzi w'umunyamerika, akaba n'umucuruzi byagiye bihira, akaba akunzwe kwitwa ku izina rya Rihanna Robin Fenty, niwe uza ku mwanya wa mbere. Uyu mukobwa akayitwa Rihanna mu bya Barbados. Dukurikizaho umwanya wa kabiri harimo arazitwa Salma Hayek ni umukinnyi wa filimikazi ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Salma Hayek afite inkomoko mu gihugu cya Mexico, akaba ariho yavukiye. Tuza ku mwanya wa kabiri umugore ufite amabere manini kurusha ayandi. Ku mwanya wa gatatu wasanga bita Sofia Vergara ni umukobwa umwe nawe ukina filime muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ukunze kubarizwa muri Hollywood. Akaba hari filimi nyinshi cyane yagiye akina, ariko akaba yaramenyekanye mu bihugu bigiye bitandukanye, ari muri za Colombia. Sofia Vergara niwe uza ku mwanya wa gatatu abakobwa bafite amabere manini cyane. Ku mwanya wa kane turasanga umukobwa bita Kate Upton. Uyu ni umunyamideli kazi Kate Upton uzwiho kugira amabere manini. Uza ku mwanya wa kane mu byamamare icumi bifite amabere akurura abagabo kurusha abandi. Uyu mukobwa kandi ikindi Kate Upton kimuzwiho ko ari umunyamideli, ni nawe ufite amabere manini urishoboye kuba rinini ariko
biteye bibumbye neza uyu mukobwa ibere rye rihora rihagaze ariko ntabwo rigwa nubwo ari manini cyane tuhavuye turajya ku muraperikazi aza ku mwanya wa gatanu muraperikazi bakaba bamwita Onika Tanya Malaja Onika Tanya ni umuraperikazi uzwi cyane cyane ku izina rya Nicki Minaj agakomoka muri Leta akaba ari umunimbyi w'umunyamerika urapa nawe ari ku mwanya wa gatanu mu byamamarekazi bifite amabere akurura abagabo kandi cyongeye kuri ano mabere ye bakeshi ni plastic surgery amakorano ntabwo ariyo yavukanye n'amakorano ariko ntabwo bimubuza kuba ari amabere abandi kandi mubibutse neza ko ari umukobwa afite ikibuno cyiza cyane gikurura abagabo kurusha abantu kuri iyi si umwanya wa gatatu urasanga uruta Christina Hendrick uyu akaba ari umukinnyi wa filimikazi ukunzwe cyane muri filimi y'uruhererekane ziri guca kuri Netflix buri iyi minsi cyangwa iminsi yashije uyu mukobwa arabice biracika filimi y'uruhererekane bakoze kwita iyo bita Good Girl nizo ku mwanya wa gatandatu umwanya wa karindwi ubundi turasanga umukobwa nawe ukoresha plastic surgery akaba n'umuherwe kazi n'umushoramari nawe undi wabita Kim Kardashian akaba ari umunyamideli kazi Kim Kardashian nawe uzwiho kuba afite amabere meza kuri abagabo aho si uvuze yuko atari plastic surgery kandi uyu mukobwa Kim Kardashian yubatse izina ku rwego mpuzamahanga ku buryo buri wese ushobora kumubona ashobora kubona ko uyu mukobwa ari umuherwekazi kandi abakomoka mu muryango wa Kardashian amabere ye yakoresheje mu mwaka w'2013 bituma arushaho gukundwa cyane n'igitsina gabo n'iterambere rye rirushaho kwiyongera rigenda rizamuka ahubwo ku mwanya w'umunani turasanga uwo bita Katy Perry uyu ni umuhanzikazi bakunda kwita Katy Perry wamamaye mu ndirimbo zirimo nka Roa Dark Horse n'izindi nyinshi ku mwanya wa munani mu byamamarekazi bifite amabere ameze neza akurura abagabo ariko uyu nguyu akaba ari amabere yavukanye atari amabere ya plastic azajya cyangwa ayishyirishije tugeze ku mwanya wa mukeza turasaba uwo bita Ashe Gauma nawe ni umunyamideli kazi Ashe Gauma yabaye uwa mbere mu bagore beza bafite ibiro byinshi uyu mugore ni umunyamideli kazi kandi mu biro byinshi cyane mu bantu bafite ibiro byinshi cyane mu bagore yaje kuba nyambere akaba afite n'amabere meza cyane iyo ushatse atwaye cyangwa iryo baryita plus size model niryo wabaye mu wa mbere kuba ari umugore ufite ibintu byinshi cyane kurusha abandi nawe aza ku mwanya wa cyenda tugeze ku mwanya wa cumi tugasanga uwitwa Charlotte McKinney uyu nawe ni umunyamideli kazi nawe aza ku mwanya wa cumi mu byamamare bifite amabere manini cyane kurusha abandi aba ni abahanzikazi cyangwa abanyamiderikazi bashobora kuba bariteje imbere ku rwego mpuzamahanga bafite amabere manini kurusha abandi kwibutsa kuri subscribe like and comment ibiganiro byacu ntaho bijya n'ibigenda bigaruka buri munsi iyi ni Past TV Show ukeneye umufotografi mwiza cyangwa ukeneye umuvideo maker mwiza waba ushaka gukoresha ibintu bigiye bitandukanye ukaba ukeneye umuvideographer cyangwa umufotografer wahamagara kuri Past TV Show ibyo byose barabigukorera nimero yabo ni 0753 35 394 0783 35 394 aho waba uri hose uhamagaye arahagaze.